Gute wakwemera ko umwanzi wawe yinjira mu gihugu cyawe? Ega Kongo ntago Iyo yinjiye uzakora kubera bwa byose. butegetsi bubi, Kongo nta mipaka igira, n'imbibi zayo tizifunze. Tizifunze. None ndumva ko mu misozi y'iwacu mu Murenge hari amakarenga 40 ya za mitabara na leta y'u Burundi. Barabafungiye se? Iriya barabafunguriye. Barabafunguriye n'igihugu, bagenda vaye vye n'ikiwabo. Ubwo rero niyo mpamvu bicara batuka u Rwanda n'ibindi n'ibindi. U Rwanda bafunze imbibi zayo, nta musirikare wahinjira gusa batamuzi, ariko muri Kongo bari Ese buraca mu u gitondo Rwanda bakazamuka. niki u Rwanda rwakoze kuvuga ngo ikintu cyose kibaye ngo ni u Rwanda, ikintu cyose kibaye akacitira u Rwanda? Ntaco, ni ubutegetsi bubi bwa Kongo nyine, bumva ko u Rwanda aricyo kibazo. Niki rwakorewe? Kandi ikibazo Abanyamurenge nta kibazo, u Rwanda ntaco, nta kibazo dufite mu Rwanda rwose. Abarundi mu 2004 hariya mu Gatumba, timuzi izo badukoreye? Kugeza n'ubu n'abakoze jenoside mu Burundi Barahari. baracidegembya, leta y'Uburundi irabafite. Mwaho neza nshuti bavandimwe ba Kibiri Power TV 1, tubahaye ikaze, muze kubana natwe. Turabashimira cyane abakoze subscribe, ni abantu b'ingenzi cyane, mutwereka ko turi kumwe cyane cyane. Kandi abakurikirana kino kiganiro, muze gutera commentaire, ni byiza cyane, bigaragaza ko turi kumwe. Hanyuma n'abatarakanda, muze gukanda kuri Kibiri Power TV 1, subscribe, share and comment. Hanyuma abari mu bibazo turabasaba ngo mwihangane, ni ngombwa. Hari igihe bamwe bikunda ugaca bimeze nabi, abandi bukira bimeze nabi, so mwihangane cyane, nta mvura idahita, ibyo byose birarangira. Ni ukuvuga ngo uyu munsi mwamenyere ko tubazaniye ibintu bigiye bitandukanye za politike, game n'ibiki byose. Uyu munsi turi kumwe n'umutumirwa wacu hano, araza kubibwira. Ngira ngo muranzi kuri microphone muri kumwe na King Power. Hanyuma turi kumwe n'iwacu, naze reka tumuheze umwanya aze kubibwira, hanyuma dukomeze n'ikiganiro. Urakaze cyane inshuti muvandimwe. Murakoze cyane. Umeze neza? Amahoro rwose. Karibu cyane rero. Yego, murakoze namwe. Je banita imbere John, tuye Uganda. Hari ikindi se? Tuye Uganda. Tuye Uganda, twari tuye mu Kamombo, ku isantere. Ibwire neza abadukurikiranye kandi uzamure volume bumve, ubibwire umunara wawe. Umurara ni ngombwa buriya. Umurara ni ngombwa mu Kinyamurenge, hano tuba twibwira mu Kinyamurenge. Yego cyane. Nitwa imbere John, umunyabyinshi. Twari dutuye mu Kamombo, ahantu ku isantere ya Sepak. Uwo musepaki? Umusepak. Kweli. Ubu musigaye tuye Uganda, aho bita na Kigali. Uganda murakomeye se? Uganda turakomeye, ubu dufite izuba ryinshi cyane. Hari izuba? Izuba ryinshi rwose. Natwe hano rirahari. Nawe namwe rirahari, hari n'akavumbi, nawe Gusa namwe mufite ivumbi. Ni byiza, ahubwo uko wasanze ivumbi birasaba ngo wagize ibahati cyane. Iyo uje kuhasanga imbeho, hano haba umusonga, icyo bita ni umusonga, apana wijya ruguru mu Maramba. Nigeze kuhagera ikindi gihe kabisa, hari imbeho nyinshi, ariko ubu namenya ko bimeze neza kuko twambaye n'amashati. Ya. Murakoze cyane muvandimwe. Reka tuganire, turaza kuganira cyane topic ya mbere, cyane cyane turaza kuganira hejuru y'intambara ziri kubera ruguru, tuze kuzikoraho. Hanyuma tuze kuganira dusaba abantu ubumwe, tuve mu bintu by'akagara, ngo ibifobagane, ngo ibiki. Ubundi Abanyamurenge igisubizo ni ukuba umuntu umwe, siko? Abanyamurenge igisubizo ni ukuba umuntu. None tuje mu mpuzu y'ibifobagane, ngo z'akagara, ngo iz'ibiki, byose ibyo bikenewe. Inshuti bavandimwe, mureke kuzana inzu z'amacakubiri. Usanga abantu bafunguye imbuga bari mu kwirirwa batukana, ngo uyu nguyu ni umuki, ngo uyu ni umuki, ngo uyu ni umuki. Si byo bikenewe. Aho kuvuga ngo mufungure imbuga, mutabare ubwoko, cyangwa se mwohereze umusanzu, cyangwa se mukomeze mufashe n'abasigaye, bene wabo bagiye gutabara, ni ikintu gitangaza. Ibyo bintu wobivugaho iki, inshuti yawe? Murakoze cyane. Biriya by'intambara bivuge bibera iwacu muri Congo, ndumva ko nokangurira abantu bose ku bumwe kugira ngo tuzatsinde iriya ntambara. Kandi ndibwira ko n'ubundi abari ku rugamba iriya bo ni umuntu umwe, bo bari hamwe. Ibyo by'akagara ntazo bagira. Ntabyo bagira. Bibi n'iwacu ino za Kenya, za Uganda n'ahandi, ariko iri iwacu bari ku rugamba ho ni umuntu umwe. Kweli ni ukuvuga ngo ruguru nta bintu z'amacakubiri, nta bintu byiza. Ndabyo ntazo mzacakubiri. None bose barwanira hamwe. Umusaza wavuye, nimba ari umusaza, nimba sinzi ukuntu bamwita, yavuye Canada, se ni Canada cyangwa ni muri Amerika? Canada. Yavuye muri Canada ngo agiye kuzana amacakubiri mu Minembwe. Yavuye Amerika. Suriya. Yavuye muri Amerika. Muri gatanu. Sinashaka kumuvuga. Yewe, niwe. Nuriya. Nuriya ko yavuye Amerika. Niki ubu nyine ari wamenya amakuru yiwe? Twumva ko yari za Muramvya, ariko numvise ngo ari na za Gipupu, ariyo muri iriya misozi ya ruguru. Ari mu Banyamurenge se? Ah, ah, ntabageramo. Ageragira amakaya ngo n'Abarundi ntantu zamayimara, ariko ntabwo ari n'Abanyamurenge, ntariyo. None se nabo niki baramwumva kuko tumwumva. Niki bavuga hejuru y'Akagara? Akagara nje ntaco nakavuga yuko ni nje numva ko nda ibintu bikorwa ni kumurozi ko bavuga ko umuntu ari umurozi, ariko nda nijoro wamenya ko tubaja kumugarara ngo bavuge ngo nje ndakagara. Oya, Kumva hari umunyamakuru umwe wiyemeje aravuga ngo ni Akagara bita Mikabuye, uramuzi? Naramusha muri Kenya, sindamubona, ariko naramwumvise, ariko ngira ngo ubu ngubu nawe yarabivuze ko nawe ntaboneka, ngiye kumva ngo yabisabye imbabazi. Yarireze. Yarireze uwo nguwo. Yavuye mu burozi. Yavuye mu burozi. Ubwo abagifite ubwo burozi rero tubazi wenda nibagerageye nabo bakirega tuzabamenya. Ariko uyu munsi rero rwose nta aho ako Kagara turakumva, ukumva umuntu baramuvuze ngo ni Akagara, ariko wamubaza agahakana, nta uraza kwicana ngo abyemere ko ari Akagara, usibye uwo numva wabyemera muri Ibyo Kenya. bavuga Yaje ngo kubyirega. Ibyo bavuga ngo Abanyarwanda ngo bari muri Congo, ngo bari kurwana, noneho ni ukuvuga ngo nibyo cyangwa si byo? Abanyarwanda nibo bashoreye iriya ntambara ya M23 na Twirwaneho, cyangwa se iriya M23 na Twirwane, M23, AFC M23 na Twirwaneho ni Abakongomani cyangwa ni Abanyarwanda? Icyo nicyo kibazo. Icy'Abanyarwanda ko bashobora kuba bari muri Congo ntaco mbiziho, nubwo babayo si bo bariyo bonyine, hari n'aba South Africa bariyo, n'Abanyakenya bari bariyo, n'Abatanzania bari bariyo. Ikibazo numva ko atari Abanyarwanda, ariko cyo nje numva iriya ntambara nuko n'ubundi ari iya Twirwaneho na M23, kandi abo ni Abakongomani. Kuba Abanyarwanda bo bijirira mu byo ntaco mbizi, ko nta n'abariyo, ariko ntabo tubona rwose banariyo, bo baba bariyo kimwe n'aba bandi bariyo, kuko ngo ifite imitwe myinshi iriyo, wamenya hariyo za Red Tabara, hariyo za FNL, hariyo bariya abazungu n'abandi. Abo bose Abanyarwanda bari muri Congo bari bariya n'Abanyarwanda bo bariyo, ko ntaco mbizi, ko nta n'abariyo ntabonze, ko M23 hari n'abana bo muri Congo n'abahungu bacu turabazi benshi. Nta muyobozi w'Abanyarwanda uzi wariyo cyangwa? Ntawe nzi rwose, ntawe. Ariko Abanyamurenge ndabazi, Abanyamasi ndabazi, twaba ari Abakongomani bose twabanye, twaraniganye benshi, turanaziranye, abo bariyo. Gusa ikibazo abantu bakunda cyane kugira, ntibazi gutandukanya Umunyarwanda, ntibazi gutandukanya Umunyamasisi. Iyo babonye Umunyamasisi bamwita Umunyarwanda, kandi Umunyamasisi ni Umukongomani. Iyo babonye Afande Sultan Makenga bamwita Umunyarwanda. Kubera ko bamwita Umunyarwanda kandi ari Umukongomani, kandi abo ngabo babivuga gutyo ni abavuga ururimi twumva. Biriya ni ukwigiza nkana. Bariya Abakongomani buriya baratuzi. Bazi Umunyarwanda, bazi n'Umukongomani. Ega bariya Umukongomani turwana za Goma n'ahandi n'abarafure badusenye se baratuyobewe. Twarakuranye, turaziranye imyaka yose, bazi ko turi Abanyamurenge, tutari Abanyarwanda, no cyo kimwe na za Goma n'ahandi. Ahangaha aha twicaye wadutandukanya n'Abanyarwanda twicaye kuri ino ntebe ahangaha twicaye turasa nyine. Ibyo ni ibintu bisangwa muri Kenya, barahari n'abandi. Je kuva biriya byo ni ukwigiza nkana, baratuzi bose, bazi kudutandukanya, batandukanya Abanyamurenge iyo banatubonye zamye ngo uyu ni Umunyarwanda, baraguhagarika muri bino bihugu bamenye ngo uyu ni Umunyamurenge, uyu ni Umunyarwanda, barabizi. Ubwo rero ni ukwigiza nkana, ukuri barakuzi bose, bazi ko turi Abanyamurenge kandi turi Abakongomani cyo kimwe n'abantu bose muri Nord. None se ikindi kibazo, aba bacu bashigikiye leta ya Kinshasa, nako leta y'abicanyi, ngabo nabyita, kuko biragaragara wowe ngo leta y'abaturage ari bo bamaze ubarya. Si y'abaturage. Warangiza ukabaheza ibikoresho, ugaheza ibikoresho abaturage uzi ko aribo bagira nabi, kuvuga ngo urayishigikiye. So uyishigikiye wese nawe umwicanyi kaba. So ni ikihe kintu kigaragaza, ni ikihe kintu wavuga hejuru cyangwa se reka mvuge hejuru y'aba ngaba bashigikiye leta, ijambo rimwe kuri bo, kuko twabonye izo bagiye bakora. Noneho afande. Nako umugenerale ntuze Gasita, ubonye uzakorera hariya hari agasuzuguro. Bamwe baravuze ngo twarishimye, abandi ngo muri ibyishimo byacu. Ziriya ni amatunda. Uriya yakorewe. Ni amatunda ya leta rero, biriya kiramugororera. Sinzi impamvu. Bari abaturage. Sinzi impamvu abantu batabona ririya somo. Buriya bari icyo nabavugaho, bariya bari muri leta bavugira leta ya Kinshasa, nimba ari iyo leta niko nababyita, leta y'abicanyi. Bariya ni Fani Makanika bivuze neza, buriya ni abagabo b'ibisambo n'ibihahiranda. Buriya ni amafaranga ya leta ibaheza kugira ngo bice bene wabo, kandi noneho bereke n'isi ko bahakana ibyo turimo dukorerwa, bavuge tuba abantu rero ko barabeshya, bazane koroneri, bazane generali, bazane bari abaminisitiri birirwa babeshya hariya, baberekana ati aba ngaba rero ni Abakongomani, ni Abanyamurenge. Barabihakana kuri za channel, bakavuga ati nta bwicanyi burimo buba. Ariko umunsi ni umunsi, bazobarya nabo, bazobatwika nabo, ni kimwe natwe. Hari aho batonagera. Singura generali banzi ko abaho bari mu madirisha, ariko bavuga ko ari mu nzu adasohoka hanze. Hari generali yagera Baraka se? Ntawe yagera. Rero ubwo rero n'ubundi iyo niyo nizo mbuto rero n'ubu bazasarura n'abakiri Kinshasa None n'abandi. Baramwirukana kubera ko ariho wafashije M23 gufata Bukavu, cyangwa bamwirukana kubera ko ari Umunyarwanda? Reka urebye. Bavuga ko ari Umunyarwanda. Urebye generali Gasita yaje nyuma za Goma zaranafashwe. Intambara yaragiye igiye guhera za Bukavu, ariko rero baramushinja ngo niwe ngo wayifashe, ngo niwe watanze Goma, ngo niwe watanze ngo za Bukavu hari ibihumbi n'ibihumbi. Nicyo bamuziza gusa? Ariko icyo bamuziza twebwe ko dusa nawe, ico uko umeze niko n'Agasita ameze. Ese ubundi haba hari icyaha twakoze kuvuga ngo batwite Abanyarwanda, cyangwa se ni ingengabitekerezo zabo? Hari ibintu Erega dukora. n'Abanyarwanda nta cyaha bakoze muri Hari Congo. ibintu dukora bikababaza abanyagihugu, cyangwa se bituma yani tudateza imbere igihugu, cyangwa ahubwo tugisubiza inyuma. Hari ibyo dukora. Banatubonye twagiteza imbere. Buriya nibwo buhanya bagize. Umunsi tuzokifata bazobaho neza. Ubu tuzi bazana amakuru n'ahantu hagiye hafatwa na M23 na Twirwaneho hose niho hari umutekano, ariko bari na za Uvira barimo bararyana, ngira ngo ni gukurikirana. Nta bintu z'amavangura. Nta bintu by'amavangura, aho hariya za Nord uzotembere. Uyu munsi biriwe bagwana. Uvira. Uvira ngo barabonye bamaze iminsi bari mu ijoro no kwica abantu bonyine, ariko uzumve za Bukavu, za Goma ni amahoro. Ni amahoro. Cyangwa za Bunagana ugende ni amahoro, ugenda nijoro nta kibazo gihari. Ariko aho leta iri rero za Uvira ko barajyana abaturage bonyine, kandi nta M23 Uvira na Twirwaneho ntayirahagera rwose. Ni ukuvuga ngo umunsi bazahagera hazaba amahoro. Amahoro azaba kabisa. N'ubu barimo barabiririmba abaturage ngo M23, Twirwaneho n'izi turuhuke. Inshuti bavandimwe, muri gukurikirana, icyo twabasaba ni ukuvuga ngo biteye isoni kumva ngo Abanyamurenge turi kuryana twenyine, noneho n'abo murwanira muvuga ko ngo muri ntabwo turwana ngo turi Abakongomani. Turi Abakongomani kandi igihugu turagifite, niko afande yavuze. Afande Sematama yaravuze ngo igihugu turagifite, icyo barwanirira ni ubutegetsi bubi bashaka gukuraho. No Ubwo butegetsi bubi si ukuvuga ngo buje none, bwahozeho kera. Rero iki ni cyo gihe bakangutse. Nimukomeza kugenda gutya bizasaba igihe kirekire, kandi intambara ni akamasa kimiriza abantu bose, cyangwa se kimiriza hose. Tuzapfa namwe muzapfa, ariko bibaye byiza ni ukuvuga ngo aho M23 igeze ubu nyine ifite gusubira inyuma. Kare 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 kare, tuzosubira inyuma, ahubwo kirakomeza imbere. Wabonye ziriya ngabo Tumvishije ziherutse gupasinga? Biriya bihumbi nabona, ariko mbikurikirana ngo leta ya Kongo Hari n'abandi ngo basigaye si barabuze. Bana bapasinze, leta ya Kongo iri kuburana ngo ugiye kurega ngo M23 ngo biriya bihumbi byabo biri inyuma, ngo leta ngo Ngo ni iza M23 ngo yafashe, ngo babijanye nimba ari mu nkiko. Ariko se birashoboka? Bashobora kuba ari baba barwana za bafashe amasantere numvishe ya za Barumviriye. Kandi mu mitwe babakuye mu butegetsi, ubu nibo baba barwana. Ubundi icyo babakoreye, urumva baberetse bari bamaze iminsi bafutse. Barabahumura. Barabahumuye, babakuramo ibintu by'ivangura n'ubwicanyi, So, icyo nababwira nshuti bavandimwe, M23 ni Abakongomani, uhereye ku muyobozi mukuru, umuyobozi wa AFC. Uriya muyobozi niwe wari ushinzwe amatora muri Congo. Ni nawe nahaye buriya Kiseketi urabura. Wambwira ngo umuyobozi ushinzwe amatora muri Congo ni Umunyarwanda gute? Ikindi, umukurikira. Umukurikiye bose, ukagenda neza neza ukagera hasi. Ni bande bayoboye? Nibona Abakongomani bose ari Abakongo, nabo barabemera ko ari Abakongo, baranabazi. Ubundi abana babo se. Ubundi urugo rwawe si wowe uruyoboye? Abana bose bari munsi yawe n'abakozi n'abaki n'abaki bose barakubaha, bagendera mu ntuze yawe. Ntabwo umukozi yoza ngo akubwire ngo gira gutya, gira gutya, gira gutya, wowe kwemera utari umugabo. So, ni ukuvuga ngo abayoboye bose ni Abakongomani. Bibaye byiza muze mwiyunge nabo, ugende wumve iki usarire. Ikintu nabonye, ikibaye cyose mbona Abanyarwanda byishimiye biriya. Koroneri nako wa munsi baje kumuhamba Uvira, koroneri Gisore, imodoka irimo abana biwe barayirasa. Abazalendo mu Mayimayi bavuye mu ishamba bamuhereza uburenganzira. Uwo nyine niwe uyoboye Uvira. Ibaze nka imbere koroneri bazamwita ngo ni generali. Generali nikaba hari nk'abajenerali nka batandatu ngira ngo bose ari ba generali. Bose mu generali. Ba Fika Adui, abandi. Mfika ya agasara ngo washaka ngo kubona umurambo. Umuntu watwitswe n'indege ushaka kubona umurambo we gute? Umurambo waboneka? Mu gushinyagura. Bashaka ngo bamwereke umurambo. Niyo banamwereka bari kumurasa, bari kurasa uwo murambo. Abana biwe baraje, baje ku kiriyo, barashe imodoka ngo basubireyo. Uzi ukuntu uzababara? Ngo ni Abanyarwanda, ngo imodokari ngo zirindwi ngo z'Abanyarwanda. Umusirikare ukorera leta ya Kongo, ntiyigeze akorera, ntiyigeze akora no mu Rwanda. Reka no gukora mu Rwanda, no gukora mu Rwanda ndumva ndasinzi ikibazo. Ahubwo ni Ibihugu gute biteye bavuga imbere ngo bigenda bikora mu bihugu byose. Ni gute Ukora mu bavuga ngo Rwanda, ukora muri Amerika n'ahandi, ntacyo bitwaye bose. Ubundi jewe ahantu mbonera amakosa hose, ahantu zahereye cyane babyitira mu Rwanda, urumva, ni ukurinda imipaka. Ni gute wakwemera ko umwanzi wawe yinjira mu gihugu cyawe? Ega Kongo ntabwo Iyo yinjiye ibyo akora kubera bwa byose. butegetsi bubi, Kongo nta mipaka igira, n'imbibi zawe ntizifunze. Tizifunze. Niyo ndumva ko mu misozi y'iwacu mu Murenge hari amakarenga 40 ya zari gitabara na leta y'u Burundi, barabafungiye se? Iriya barabafunguriye. Barabafunguriye n'igihugu, bagenda vayo ivyo n'ikiwabo. Ubwo rero niyo mpamvu bicara batuka u Rwanda n'ibindi n'ibindi. U Rwanda bafunze imbibi zayo, nta musirikare wahinjira gusa batamuzi, ariko muri Kongo bari Ese baraca mu u gitondo Rwanda bakazamuka. Niki u Rwanda rwakoze kuvuga ngo ikintu cyose kibaye ngo ni u Rwanda, ikintu cyose kibaye akacitira u Rwanda? Ntaco, ni ubutegetsi bubi bwa Kongo nyine, bwumva ko u Rwanda aricyo kibazo. Niki rwakorewe? Kandi ikibazo Abanyamurenge nta kibazo, u Rwanda ntaco, nta kibazo dufite mu Rwanda rwose. Abarundi mu 2004 hariya mu Gatumba, ntimuzi ibyo badukoreye? Kugeza n'ubu n'abana bakoze jenoside mu Burundi Barahari. Bacidegembya, leta y'u Burundi irabafite. Ariko sindabona abantu b'Akagara, ari umunyamakuru arinde, sindabona avuga ngo twiyamye Abarundi kuza iwacu, twiyamye Abarundi gufatikanya nabo, kuko bafatikanya na leta ya Kongo. Kandi nitwi Abanyamurenge bava Uvira, baja bava za Uvira mu Bibogobogo, baja mu nkambi hari i Burundi, bagiye bahunze iki? Ubutegetsi bubi. Ni ukuvuga ngo cya gihe cya bantuze, cya gihe cya ba kera, Perezida Kagame ataraba perezida. Habyarimana. Kagame ataraba perezida, cya gihe cya Habyarimana, ni ukuvuga ngo Abanyamurenge baricwaga. Ariko si ibyo nibyo kivuga cyo kuri YouTube ya kivuga ngo uko ngo ya Habyarimana, ngo Abanyamurenge ngo twari dufite ngo amahoro. Amahoro. Kandi se Abanyamurenge batangiye kwica muri za 60 na kangahe? Siko mu mateka atabivuga? Kera. Kera za mirongo ingahe, za intambara ya Murenge yasenye Abanyamurenge bareka kumushasha. Icyo gihe se ni ukuvuga ko nukagarara rero icyo nakavugaho ni bwongeye twavuze ngo ni nk'abarozi, aho umurozi utagira imbabazi. Ntagira imbabazi. Umunsi umurozi uko yica umwana wiwe. Umwana wiwe. Umwana we ngo bakamwica umwana we. Ikindi kintu kibabaje izabona, uza usanga nk'umusore apfuye ari ku rugamba, yaranze agasuzuguro ko kwitwa impunzi, yanga agasuzuguro ko kubona umubyeyi wiwe aho apfa, akavuga ngo ngiye gutabara ababyeyi, noneho yarangiza agerayo, abasigaye hano bagasigara bamushinyagurira ngo aragiye, ngo ataye urugo, ngo aragiye, ngo gutya, ngo aragiye, ngo agiye gupfa. Wenda tugire agize ubuhanya arapfuye, kuko n'abari hano bazabapfa, sibyo? Hano tuba tubashingura benshi cyane. Hano bazabapfa. nabo bari mu gupfa hano iwanyu. Ntawe adapfa. Tumufite amarimbi mwabanze ngo Benshi barapfuye, aho bari mu gupfa, benshi bakicwa n'inzoka. Noneho barangiza bagafata ya foto yiwe. Ifoto yiwe ku rubuga bakamwandikaho amagambo ngo FPR imaze abantu, FPR imaze abantu, nta n'ikintu na kimwe bakora, eh? Nta gikorwa na kimwe tubabonaho. Izo abo bantu bavuga iki? Batanga umusanzu. Abenshi batandukanye n'abagore babo, murabazi, sibyo? Abenshi batandukanye n'abagore babo, ntibakibana n'abagore babo. Ico nacyo, ico ni izo ni ibindi izo ni ibindi. Ni ukuvuga ngo aba bantu kweri, ukafata message ukayandika amagambo, uri Umunyamurenge, umwana yagiye gutabara ababyeyi, kurandika amagambo mabi gute? Turabiyamye, inshuti bavandimwe, turabiyamye. Izo bintu tuze tubabaza kandi bizabagaruka. Nkuko inshuti yaje, buriya intambara igwanwa kwinshi. Ubwo burabo ko barayirwana kwinshi, iyo abantu bari mu rugamba buriya tuma turwane nako. Ese nimba bavuga ngo u Rwanda bagiye bakarutera, nimba bazi ko ariho ruturuka? Barutera nyine, barutera, bateresha akanwa nyine. Hmm? Bateresha akanwa nyine. Buriya barateye, buriya barimo guhara kuri za YouTube bakavuga biriya bavuga nyine, buriya nyine baba bateye, buriya baba bari ku rugamba kuko bararwana. Ariko rero urugamba kubera rugiye kurangira na kariya Kagara, benshi bazaguma babipunze muri bino bihugu. Buriya baba bataravanga muri Kenya, hano hari abatazahava kandi igihugu cyarafashwe. Jewe hari abo nzi batangiye guhunga mu bice M23 yafashe, natwe rwanira. B'Abanyamulenge. B'Abanyamulenge n'abantu. Ni ukuvuga ngo harimo utugarana. Kubera bahunga, hari abaje, hari abumvise baje bahunze amahoro, barahari. N'undi baba bashaka amahoro. Barayahunze amahoro, buriya barayahunze. Ubu rero n'aha ngaha rero hari abatazoyasa, batazataha mu gihugu, bazaguma hano kubera ibinye bandika ku mbuga ibi ngibi, intambara barwana. Nibamara gutsindwa rero bazagira, ariko abenshi buriya batangiye guceceka. Buriya benshi buriya bagiye bagabanya na bwa burozi, batangiye kubwireka. Hari abatangiye kwirega Kagara, akazatangira kwihisha ngo jewe sindi ko ngo bake ko bambeshera, atabiza atabamubajije, ashaka kwiyentegera mu Bafite lisite. Kandi ahubwo barakenewe rero, ntibagaruke, ntaho biraje bagaruke. Barayobye ayo mashereka yose ya Tshisekedi, bari amafaranga bahendesha, bagaruke. Iyi ni ingoma y'amahoro, nta kibazo rwose. Bavuye mu ngabo, ntibabafasha abasirikare, bavuye muri training, barimo babibona se ku mbuga. Kandi abo ni abasirikare bazima bari ku rugamba, babakuyemo iyo myumvire mibi. Rero icyo twasaba n'Akagara, ariko se ubundi twagasaba Akagara kari heze ntinkabarozi. Oya, kibarumva. Nawe ukaba ni nk'abarozi ibi birega bibatura uzambi. Gusa tuzabarwanya. Ntabwo tuzabaga ko twabarwanya, urugamba rurakomeje. Tuzabarwanya, haba ari kuri Kandi televiziyo. buriya intambara igiye kurangira, nubona Uvira ivuye buriya, no kuri televiziyo. Buriya ntitugara turaceceka. Eh? Nubona Uvira yafashwe Oya, buriya. Bari kuvuga ngo intambara ngo yarangiye, ngo Tshisekedi ni n'umuntu wa mbere. Birangiriye. Ngo wanze. Ariko hari umuntu wambwiye ubushize nyine, nitegera ko ari kakagara nicara ngo buriya ngo urabona ngo Uvira ngo ntizofata, ngo buriya tuzafatwa, ngo Goma ngo barayiguze, ngo leta ngo nyine M23 yatanze ifaranga, ngo leta ngo ngo Izo barayiguze. faranga yatanze zarashize. Ngo na Bukavu ngira ngo kutse ifaranga baguze ngo bagurana na Bukavu, babuze zigura Uvira yo ati Uvira ngo ngo abazalendo ngo bari ngo bene gihugu ngo ni urukuta. None se Bukavu nayo nta banyagihugu bahari? Urwo rukuta ruri hariya Uvira hariya rutabaye Goma, wewe n'ibihumbi bizafatwa, wewe mu mutwe wawe uri bwenge, we muzobibona mutwe utashize amezi 6 hajejwe gushira namwe n'umwaka ushize. Ariko rero ni ya myumvire mibi ipfuye nyine bawe n'amafaranga. Ngarura aheruka kohereza message mbere bagifata bakiri ino za ntuzi i Masisi, bavuga ngo twe twahereye tubiyama, tubwira leta ngo igende nyabuna ziriya nyeshamba, igende nyabuna, igende ibirukana hakiri kare. Baraza bagera Goma, bukeye baraza bagera Bukavu, ngo none ndore bageze mu Minembwe, ngo abantu turacabashoboye. Uwo ni Ngarura muzi? Ngarura ndamuzi kabisa, ndamuzi cyane, ndamuzi kuko twicaranye. Twamuzi live? Live, turaziranye. Ameze gute? Ni muzima, hmm? Ni ku musazi. Hmm? Yasaze buriya, ngo Ngarura ikaba yavuye ku murongo, yarasaze. Wowe uri utavuga kuva ari muzima. Kandi usare Ngarura kera yatangiye avuga neza. Twe twigeze gukora ikiriyo c'Abanyagatumba, turamutumiza, hari nk'iyaka umuntu, turamutumiza araza ngo atubwire amateka y'Abanyamurenge, uko twagiye twicwa. Turamutumiza kabisa, araza aratuganiriza. Aho ni hehe? Nakivale. Ariko nyine uwo mwaka ya Hajya yaratuye Kampala. Yaratuye no za Mubende mbere. Uwo mwaka rero, mwaka ni nkaho sinzi ibyamubayeho. Yagize ubukene. Yagize ubukene. Kinshasa. Abanza Ageze Yagize Kinshasa, ajya i Nord. Se uriya ntore, uriya yaraziriye, urazi afite amahoro yazora. Ni igitangaza. None ngira ngo ikiganiro twarangiriza aha ngaha, hari ikindi wakongeraho? Hari iwanyu se Nairobi namwe murababara? Hano hari umwe negera kubona birukana ahantu bita mu Kayonza, baramwirukana, bukeye afungura channel. Sinshaka kuyivugaho cyane kuko ntaheruka gukora. Maze kuyifungura, nimba zaragenze gute, usanga yarapoteye. Noneho iyo ubana n'abantu ugasanga ntimuhuje ibitekerezo, ugasanga uzi ubusa nka Kabuye yari umuntu wo mu bitaramo. Yari n'umuyumbe buriya. Yahoraga ni umuyumbe, niko tubavuga, yahoraga mu bisirimba, mu ivugabutumwa, hehe, ku gatuti hose. Ariko kuva yaje mu bintu by'Akagara ntabwo tumuherutse. Ubundi ibyo bintu zo kuducana gusa, ugasanga abantu ntibari hamwe. Kabuye si ukuvuga ngo mupanze ibitekerezo byanyu mubizane, ariko nawe mubwire icyo mukora, apana kuvuga ngo murashinyagurira umuntu watabaye. Icyo ni cyo gitekerezo kizima twawushigikira, inshuti bavandimwe. Kuvuga ngo Kabuye tushobora kumubona ubu nyine. Asigaye ahunga abantu. Kabuye tushobora kumubona ubu nyine, Garasi tushobora kumubona ubu nyine, baragiye. Ariko jewe nagiye no muri ako Kagara niho bishira ku mugaragaro, nkabihara, nkavuga ati jewe ibi n'ibi ni ukuri ko mbyumva, nkabivuga uko mukangurira abandi bantu gutabara ruguru, naje ukavuga ati nimutabare tu. Tumutabare. Twohereze umusanzu Uvira. Wazalendo niho nkorera. bameze nabi. Tuzohereza abazalendo nabo bameze nabi, barambaye ubusa, tuzobareba kandi inkweto. Nawe akaza gukangurira abantu kohereza abazalendo, ariko nibo bayoboke baba. Nawe rero kubigira n'ubundi bagenda bacengera, bagira n'ibiki. Babishyire ku mugaragaro. Babishyire ku mugaragaro, bavuge ati dufate ifaranga twohereze Uvira, barabambakana. Barazifite se? Nigeze kubona audio Tazi bafite. y'undi mu mahima yavuga Ngo ni general. Ngo ni general, ngo tuko ngo na njara, ngo na nani, ngo naki, ngo babaheze. Ni ukuvuga ngo inyuma yiwe bazambatse ibikoresho cyagiye. Ngo babafashe. General afite abasivili. Bavuze ngo n'imbune bazibatwaye. Ngo abo nibo mushigikiye. Abo ngabo rero kakagara rero kagombye kureba wa undi wundi bakamwoza, bakabona zantwara. Bakamugura n'izindi. Bakamugurira n'ibindi rero, ngo aho kuvuga ngo babikire rero bo bikora ku mugaragaro, tukaza n'abamenyaga tukamenya ngo duhanganye n'uyu. Tuje numvira kote ni ndakagara mpanganye n'abana babona. Icyo gihe rero kubigira ibanga, bagenda bacengera nijoro, babwira abantu rero kuva ni bwa burozi. Kandi burya umurozi usanga muri quartier umuntu umwe ari umurozi, babiri, ariko ntibituma abana badakura. Kuri aha iwanyu mwari mutuye kuri naho habaga abarozi babiri, bakaba babiri cyangwa umwe, ariko mwese murakura mubaho. Ni ukuvuga ngo N'ubundi uburozi bwasigaye ruguru bwasigaye. Bwaje hano busigaye. Usigaye no mu Kagara, ubu uri mu Kagara. Ntabwo ni bwira ruguru y'iwacu bwarashize. Bwarashize, ubu uri kurakura mu Kagara. Kandi ubwo burozi rero ntacyo budutwaye, tuzokura kandi tuzotsinda urwanda. Murakoze cyane inshuti bavandimwe, umutumirwa wacu arakoze. Ushaka ko agaruka azagaruka, cyangwa se tuzamusanga aho azaba ari hose. Azabazana n'ibindi bigiye bitandukanye. Ndagushimiye ko utabaye Akagara wa. Yego, se siba Akagara. Eh? Reka, siba Akagara. Ubundi Twirwana yatangiye kera. Ni cyane. Ni gute muyivamo? Uri wowe kwivagamo, niwe wivamo urapfa. Uzi impamvu bavuga ngo bayivuyemo ngo munsi ngo afande ngo yihuza ngo na M23? Twaba turi bane. Ntabwo tutari duhuye, twari duhuye. Duhuje ibibazo bimwe. Duhuje ibibazo twe, ntabwo twigeze twari umuntu. Ni ukuvuga ngo bakubonye bakubona nk'Umututsi, babonye nk'Umunyamasisi bamubona. Turi umuntu umwe rero, kuvuga ngo twebwe turi umuntu umwe mbere, twe turi umuntu umwe cyane, abantu kwiza rwose. Inshuti bavandimwe, murakoze cyane. Hanyuma kandi subscribe, share, comment kuri King Power. Murakoze cyane, ciao ciao. Yego, murakoze.